Ereleti araza gusanga witwa Bruce Melody yaramushutse. Yego. Niyo kuvuga ngo mana ndi kwicuza yuko wamuje na Melody. Yamaye amafaranga ariko yanyatse ibyatuma ngumana ayo mafaranga ngo ndahangaza. Kuko muri kamusobanurire buri mugabo wese ikintu yubaha kurusha n'amafaranga ni icyubahiro. Icyubahiro cy'umugabo kirakonta. Yego. Hiti iyo wabaye iyo wabaye mu hitings ubukeneye hit after hit hit after hit rero kwicara ku gatebe ukamera ukaba n'umusimbura ntabwo byari bikwiriye. Elementi ayivuze kwisanga yatangiye gufata imyanzuro itari yo atangira posteri buryo yagiye muri gospel se sekira yo wakoze iki. Yego. Umukinnyi mwiza ntabwo ari uhembwa amafaranga menshi ariko adakina. Ubwo umukinnyi mwiza nuhembwa amafaranga make cyangwa nta nayo ariko agakina. Kubera iki? Icyo gihe uri gukina izina ryawe rirazamuka, izina rya studio urimo ryakunda kandi urikodi urabyuka neza yuko yazamutse tugenekereje ariko ni ukuvuga ngo country record yakoze Element kubera ko Element yageze muri country record ari umuhanzi ariko hageze nyakugendera Kinyoni na Element na Nomura bamubonamo iyo mpano bamujyana kandi yaracuze ba The Ben bagiyeyo ba Medina abandi bose bagiye hariya noneho duhere mu kumurokirita bamukura muri country record ajya muri 155. Nuno yamaze gufatisha Element yamaze gukora amahiti agiye atandukanye nibaza yuko yagize amahitamo meza kandi mabi. Kubera iki? Yari amaze gukorera umuhanzi witwa Bruce Melody indirimbo yitwa Samoya, yari amaze kumukorera Bado, byose bikorerwa muri Country Record, yari kumukorera Bado, yari amaze kumukorera indirimbo ivuga kuri Star, kuri VK Arena, Welcome to my home, sinzi ukuntu yitwa, ariko ubona yuko ari gukora cyane. Icyo gihe mu ntumbura y'uwitwa Portugayeri aho yari amaze gutandukana n'uwitwa The Ben afashe umuntu witwa Melody. Melody ni umwe mu barara cyangwa mu bantu bazi kwihiringa muri iyi mihango bazi umutuzo nawe dukora iki buriya rero umuhanzi mwiza aba agomba kuba afite umuproducer we bahura na banajyana buriya mu bahanzi bakomeye muri East Africa no muri Afurika no ku isi buri muhanzi aba afite umuproducer we niyo yirinde bajya mu bitaramo Kampala barajyana kugira ngo nabona ashobora diru. Wari usanzwe ukoresheje indirimbo muri country record yari azi umwana ubishoboye yari azi icyo akeneye. Ninde uri bukarabe umurya kugira ngo mfitingane nawe ibintu biryoha icya mbere mfite amasezerano na 155 AM ko Kigali ni umujejeta franc nk'uko bivuga ikintu cyose ndi bumusabe bivugwa yuko Melody we n'iriya modoka yahaye umugore yabwiye ko Kigali ati njyewe kugira ngo dukorane burira umugore wanjye visit arayimugurira. Bivuze ngo yaramaje kubona yuko umuntu ko Kigali afite amafaranga agomba kwemera akabivamo amashyi aramubwira ati nkeneye umuproducer tubane ubuzima bwa buri munsi unabishoboye unabishoboye. Muri uko kubishobora rero niko gutekereza kuri Element. Element araza yarishuwa diwe akiza n'abantu barabibonaga icya mbere bamuhaye rekwituma y'ibihumbi bitatu by'idolari ibihumbi mirongo itatu by'idolari ku muntu wakoraga indirimbo ya miliyoni imwe yego miliyoni imwe na magana abiri yarangiza ukamuha ibihumbi mirongo itatu by'idolari ni nk'aho wumishe mu mutwe ariko ni nk'aho wundi ushize itafari ku byo ari gukora. Abantu baravuga bati noneho muri Element iyo wagiye muri 155 AM studio urumva niya danje ntabwo ingana niya gupuja siko bimeze kandi ari no mu biganza birimo amafaranga icyo gihe ikintu Element baravuga bati noneho karatumara yatangiye gukora amaproje yo muri Nigeria. Amakuru avuga yuko yavuye muri country record afite indirimbo eshatu z'abanyanigeriya kandi bakomeye n'umuziki uri muri country record atarangije kuko ntabwo yari abyihariye. Icyo gihe rero kuva twabona uwitwa Element bamuhaye amafaranga ibihumbi bitatu by'idolari production ye yagiye hasi
Jemet umuntu twa element buri wa gatano bashiraga top 5 top 10 indirimbo numvaga ari element gusa ko zizo ndirimbo niba bakoze request bose ari muri top 10 ari mu ndirimbo zirimbi zakozwe na element icyo gihe rero bita bikwereka iki yagiye ahantu hari amafaranga ariko ari mu vetera aho kugira ngo rero njyewe mbe umuvetera mwiza nabubanza mu kibuga wenda na kibuga uta 30 ariko nabanjije kuvetera niyo nkomoko cyangwa naba mu mategeko bamuhaye ntabwo ari wabikoze kubera yuko muri bantu 55 iyo amakuru mfite namizeye ni bamwe mu bantu bagoye kugira ngo bamukorere audio barahenze ubwiye ni $2,000 by'idolari mu rwanda abahanzi dufite n'abangaba tumaze kwakira iyo akoze audio y'$120,000 avuga ati yesu we ndapfuye mbwira umunyarwanda uzajya muri rwanda 55 AM yishyura $2,000 by'idolari audio gusa bivugwa yuko hari imishinga y'indirimbo element yatangiye akinjira muri rwanda 55 AM na n'ubu itararangira kubera iki ba nyirayo juma kizigenza yakwishyura audio y'$2,000 gute arayavanahe arihe ayo mafaranga abahanzi barayitinya batinya iriya icyo gihe iyo bimeze gutyo n'abahanzi bakwegeraga bahita bameze nk'uwo bayise limitasiyo donke hari ukuntu bagutinya uri kumva uko bagutinya ni na mwamuhere ikindi uko bagutinya ni kumara icyo gihe wicaye muri za henisi champagne usohoka igisenge ku mazi element icyo gihe atangira kuvuga ko yuko yaba yaratangiye kunywa ku nzoga kandi akiri muri country record inzoga yanywaga atangiye kugenda n'amajoro urabizi neza yuko crew y'umujesheta franga ariwe ko kigayeye ni abantu bagenda n'amajoro arishyura fagitire y'ikintu cyose mwaye nicyo mwanyweye sometimes wasanga n'ibyaha yaratangiye n'iki n'iki so icyo gihe rero icyo gihe element itari gushyira mu ntambwe 90 zo gusubira inyuma kubera iki wa mwanya wabaga gukora ntabwo ari gukora ari guta umwanya niko twabyita icyo gihe hari abandi bapeti hari abapeti yasize muri country record bari gukura bari barakora abitwa bakize abitwa bakoze icyo gihe wibuke neza yuko hahise hazamo icyo gihe yaramuka kiva muri country record byanavuzwe yuko uwitwa kinyoni ngo yaba yaragambaniwe n'uburyo kugira ngo abone uburyo ki country record icike intege kuko kinyoni bari banafite gahunda yo kwisenya irangire dukuyemo erema sibyo nibyo kinyoni yari inkingi ya mwamba yego ariko wazanye arimo gutoza icyo gihe akimara gupfa kinyoni wabonye ibintu byabaye bavuze yuko erementi yaba yamutanze n'ibitambo ngo kugira ngo ntuze abantu bafite ifaranga rero bivugwe icyo gihe byanavuzwe ofu kose kubera iki erementi abuze umuntu wa ingenzi agahita anasezera direkite doke bigahurira na gusezera muri kantine yego icyo gihe rero bagenze gute hahise hazamo uruntu hagati ya mupuja ariwe kantine wikora nabi hari hazamo amasituwasiyo mupuja yakoze umuziki ku bwaba rwabugiri murarehagiye izo ndirimbo niba umuntu yarakoze iyo ndirimbo nize pirimeri y'umwumva bivuze ngo ubwemba arayizi hazigeye azi ntambara zibamo n'urugero amaze iminsi avugwa afitanye ikibazo n'uwitwa afata ku mavuta wigeze ubona hari amasubiza ni abantu baba bafite mentalite iri hejuru icyo gihe yose avuga ati noneho ukamugenze gute ahita azamura uwitwa kizi ubu kizi n'ubundi bari kumurwanira muri kizi y'amafaranga bahaye uwitwa elementi $30,000,000 nizo barimo kumwereka ngo wenda tuguhereze uze uko elementi turi kubona abyina avamo ahangaha sasa element ari kuzira iki kuko yari umutoni ashoboye akora imishinga yinjiza amafaranga uyu munsi ni gute bamucukije urakoze cyane urakoze cyane umubosi uguhemba udakora yaguhemba amezi abiri atatu ariko yari ashoboye kudakora si we nyine arashobora ni sisiteme gushobora ni ibikoze ako kanya birahenze harahenze rero ikibazo cyaba ari icya 155 AM niba bafite ikibazo kubera iki elementi azize iki elementi azize uko kurebera sitepu elementi ntabwo yari wa muntu wari ukeneye abantu bamuha amafaranga
y'ibyamirenge ku mpinga bamuhembeye ibyo bihumbi bitanu by'idolari afazari yari kuguma muri country agakubita undi mwaka Nigeria bakamukenera none ikorwa ari gukora kandi mu muzamu ni ukuvuga ngo 155 yaramuveteje cyane yabaziza akagambane niwe wari wigambane ndetse na timu ye yaba bamubaye hafi abitwa ba Bruce Melody yakabaye ari umwe mu bantu bamufasha muri iki kibazo ariko ikintu kimbaza ni uko uwitwa Bruce Melody n'uwo bantu birengagiza vuba birengagiza akazi umuntu yaba yakoze muri industry cyangwa buzima busanzwe arirengagiza iyo turebye n'umuntu producer piano piano ari hehe uwitwa piano ni umwe mu bantu bablandinze Melody yego uwitwa Fazo Fazo kanuza abashire element ku gatere bamukishe bugufi kuko abakire barakorana urakoze cyane uwitwa no project deja we ari success ubu ngubu yego niyo kuvuga ati ibyo nakubwiye peti ibyo wigiraga n'injo wabukugize bivuze ngo uwitwa no project we arimo guselebura uwitwa coach Gabriel we bagaselebura nta nubwo bagaragaje kubera iki mu mpamvu ebyiri zatumye Coach Gabriel asinyisha aba bahanzi reka nibabwire n'abantu bose babyumve ndi umusesenguzi ibyo mvuga ni ibitekerezo byanjye bidakuriye ko iby'abantu nagiye n'umuntu unuka cyangwa ngavuge ngo uriya mujama w'iki ibi ni ibitekerezo biri muri njyewe kandi dufite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo mu mikorere ya 155 AM ikintu Coach Gabriel yari akeneye abantu bablandinga izina rye kurusha no kwinjiza ayo mafaranga ari nabyo bigaragara kubera iki iyo ukeneye kwinjiza amafaranga wafata amake make anamukoresha ugakamukanunga ariko umukire niwe akubwira ngo ngewe ndaguha ibihumbi bitanu bya buri kwezi nushaka ntugire indi bihumbi ukora icyo gihe arimo arakurangiza ariko n'intego na tegeko afite arimo arabigeraho bivuze iki noneho aha ngaha Bruce Melody amaze amezi atandatu adasohora indi mitego ariko ari kuvugwa sinzi niba ubizi kuvugwa ni sisiteme yahise yiga nk'umurara iyo mvuze umurara ntabwo mvuga ikirara vuga umuntu ufite mentalite iri hejuru mumbabaje kandi ndavuga kamera yawe yumiwe icyo gihe uwitwa Bruce Melody yabonye ko Coach Gabriel ibyo amubwiraga ntabwo aribyo ari gukoza aranabona nka viziyo amafaranga arayinjiza oya usibye ariko ngibyo bajya gusinya amasezerano Coach Gabriel yarambwira ngo mfite $1 million yo gukoresha korabo tugenda na Nigeria ukore featuring na ba David n'abandi Melody niyo featuring yakoze usibye wishes around nayo yakoranye n'umusaza bivuga ngo umusaza uri guprofita kubera iki benavuga yuko uwitwa Shaggy yahawe ibihumbi icumi by'idolari kugira ngo asubire muri ya ndirimbo anabyiyitire yuko ari we wayikunze ariko se tuvugishe ukuri ubungubu Melody indirimbo yakoze si funga macho iyo ndirimbo iraruta indirimbo ba Falipupa bakorana na bande na ba East Africa ku buryo Shaggy avuga ngo arakunze indirimbo ngo isange ubundi icyo gihe rero ubwo atari umwanya ubundi guhita akorana n'umunyamerika korabo nicyo cyari kigiye nta n'ikibazo kubera yuko Melody yaramaze gukora featuring n'uwo witwa Eddy Kenzo nyora ariko hari haramaze gukora ari hari ba wisiki hari new generation arimo nawe ibyo kumuhuza naho muri amerika naho hanze ibyo ngibyo tuze gusakira umwanya ibyo ngibyo bose gatoya uri kumufotora ibyo ngibyo byatumye umuntu witwa the boy ashwana na Coach Gabriel kubera iki the boy ni umuntu ufite amafaranga muri amerika ufite akazi ke icyo gihe Coach Gabriel yaberetse umushinga ariko bageze Tanzania asanga umujama arimo arabeshya n'umufrapeni amafaranga avuga bambwira ati zana amafaranga nk'ayatanu
melody ni gute wamara amezi atandatu ndandirimbo ahubwo warabaye mu program ubwo uvuga ku zina rya Pepe Lisa tuvuga n'ibindi dusubira ibindi ibiganiro bya melody biryoshye kurusha indirimbo zo z'ejo aba baze gukora comment bakora comment uze kuba hano imbere baraza gutanga comment ariko ibirenge usanga ibiganiro Emile nakorana na Bruce Melody biryoshye kurusha indirimbo melody yakora yewe niyo wabishyize around bivuze iki bivuze ngo coach Kayiri we icashaka kuri melody nuko we a blandinga 155 a donc akaba ngo brand ambassador ari nayo mpamvu nababwiye ahantu byo ntabwo ibiganiro babwira ngo vuba cyane muraza kubona umuntu witwa Bruce Melody na coach Kayiri batashwa kubera iki coach Kayiri icyo yashakaga muri melody yarakibonye ariko melody ntabwo icyo ashaka muri coach Kayiri arakigeraho ibi bizaba topic y'ubutaha hanyuma ndeta ko nibaza byumvikane ko coach Kayiri ari atari kubaka umuziki ahubwo ari kuwusenya urakoze cyane ibintu byose iyo bibaye too much biba bibi no muri football no muri football uzarebe abana umwana ukinnye mu ikipe y'ikigo cyabo agahita ajya muri aperi siko bimeze agahita agurwa wenda $40,000 umwana n'ubwa mbere akoze kuri miliyoni noneho atuza amamiliyoni mu mutwe we ahita yumva yuko icyo yashakaga yakigezeho noneho agatangira kubaza isinga ku mafaranga sinzi niba urimo urabyumva icyo gihe coach Kayiri nta kintu ari gufasha umuziki nyarwanda kubera iki ari kuza agasanga bamwe bakozwe umva deja yabanje kwica country record kubyo bahembwa asanga nubya araza itafata Bruce Melody wari umaze umwaka ayoboye umuziki nyarwanda akora saa moya amasaha arageze n'izindi atangiye kudiringa amakorabo aba aramufasha afasha umuntu ufite ahageze yari gufata abapeti abangaba tubona baba andagirawundi tukavuga tuti wenda yafashe afurike amushyize ku rwego rwa international afashe Chris Iskeje nawe yari akiri hasi niba Chris Izzy ari gufashwa na Junior Giti akaba ari kurusha Melody Hit bo mumbabare ntimwumuke ibyo bintu bitari kwereka ko coach Kayiri yagafite amafaranga ariko se amafaranga noneho niyo ahubwo se ari kuyafata akayakoresha mu gukuza ya industry cyangwa ari kuyica none element arakomereza he urabona icya mbere element araza gusanga witwa Bruce Melody yaramushutse yego niyo kuvuga ngo mana ndi kwicuza yuko wamuje na Melody yamaye amafaranga ariko yanyatse ibyatuma nguma ayo mafaranga ngo ndahangaza kuko muri kamusobanurire buri mugabo wese ikintu yubaha kurusha n'amafaranga ni icyubahiro cy'umugabo kirakonta hiti iyo wabaye umuhitinzi uba ukeneye hiti rero kwicara ku gatebe ukaba n'umusimbura ntabwo byari bikwiriye elementi ari buze kwisanga yatangiye gufata imyanzuro itari yo atangira posite uburyo yagiye muri gospel se sekira niyo wakoze iki hiti 20-50 wakoze ariko ngo yafunguye studio ngo agiye gufungura studio akorera foga ko ibintu nk'ibyo noneho hari ikibazo yaba ari inama nziza ariko nanone usibye kuba ari umuhanga benshi bamucitseho bitewe n'icyo yakoreye muri country bitewe n'uko yageze hari yakurikiye amafaranga naho bikaba byanze akaba agiye gucira amajambo hari n'ibivuga yuko uwitwa element yahise akata umubano wawe mu bahanzi bari bafitanye ndetse n'abantu bagendanaga buri wese afite gengo buri wese agira gengo icyo gihe rero n'umumiliyoneri usigaye ugira ngo coach Kayiri buri ndetse uko ashaka ntabwo wamuhamagaye kamaro cyangwa se ukayitunga ku itare no akeneye abantu nyine bari ku rwego rw'amamiliyoni bizamugora gukora comeback ariko azabishobora ndabona yabishobora kubera iki afite icyo abanyarwanda bakeneye cyane cyane abahanzi nta muhanzi udakunda touch ariko ubu ni nyakamwe biragaruka ubwira impamvu hari abajyaga muri country record biturutse ku bushuti bafitanye na Nobja
ubwo bushuti bikaba ari bwo bukonekta abo bahanzi na Irema icyo giye kuva yavamo byanga bikunze harabahise bamukikaho bitewe n'akagambane yakoreye iriya studio cyo ni cyakabije harabamukurikiranaga kuko yari muri studio iremereye nka 155 none naho baramushwishikurije event ku bwanjye usibye kugira abajyanama bafatika usibye gusenga cyane ngenda mubona muri depression ishobora gutuma no gukomeza uyu mwuga utazafata ahubwo azagera igihe dore ikintu njyewe naba namugira nagira element ndi element nakwegera uwitwa Nopuja Nopuja tugashoboka tugacoca imbaraga byose mfitane na Nopuja kubera iki ni momento buriya umumento n'umutoza buriya icyakubwira umuntu witwa Nopuja ntashobora kwibagirwa ibihe bibi yanyuranyemo nande na element na element ntabwo yakwirengagiza ibihe bibi yanyuranyemo nande itafari yashyize ku buzima bwe icyo mvuga ni iki element ni buri muntu w'umugabo kugira ngo usimbuke ugere kure biragusaba kongera ugasubira inyuma nanone hamwe wavuye hamwe wavuye niba ugiye no gukora ibintu ariko nonere niba ugiye gukora studio yawe n'ubugiye ugiye kuba umugaruka abanyatamuki ugasava igihe cyawe si byo subira inyuma wegere Nopuja Nopuja agushushanyiriza inzira munariho mucyo Nopuja abe n'ikiraro kiri butume niba uri buhite element studio r studio si byo element ari buhite abona icyambu icyo cyambu ari cyo Nopuja Nopuja aravuga toke 155 AM mwajyanye uwitwa element nta kintu bamumariye aragarutse ameze nka wa mwana w'ikirara nanjye n'umubyeyi Nopuja yamubabarira kuba kimwe mu mwe bitwaye iki se reka bwa Nopuja nawe yibuka imbaraga yarwaye kugira ngo element agere ahageze ubu ngubu yarebe ibiri kuva mu itangazamakuru none element nawe akaruca akarumira abantu bagatuka Nopuja bafata ku mavuta bakaza bagakora mu operasiyo y'uburyo ki Nopuja ntacyo yakoreye elementi elementi nawe agaceceka bikagaragara ko ari nawe kubyo bari kuvuga ari byo ariko elementi azi ukuri bivuze iki rero tunasoza itopiye ndabona elementi bibaye byiza subira inyuma usabe imbabazi umuntu witwa Nopuja umuntu ashushanyanye inzira akamugabo umwe yewe nta n'umugeri nawe naho kuva kuri Nopuja akava muri 155 byanga bikunda biramukururira abanzi benshi ku buryo ibyo azakora bitazafata bishobora no kumukurura abakunzi benshi uzi impamvu niba umuhanzi wa Bruce Melody dusoza mbese musobanurire niba umuhanzi wa Bruce Melody ageze ku rwego avuga ati njyewe ngiye Nairobi ngiye muri Kenya si byo akareba agasanga mu bantu agomba kujyana nawo element ntago arimo agahita yihamagarira Kills bo muri county akaba ariwe bajyana si ubizi icyo gihe babishyize muri ntambwe 90 zo kwirukana no kwereka yuko nta gaciro ufite icyo gihe iyo udakoze bwawe ngo nawe nk'urugero nakoraga kuri dynamic show nuko gukora kuri dynamic show nakoranaga na Jihad mbona bazanye undi munyamakuru witwa Eminyawe icyo gihe bazanye Eminyawe tuje gukompeta nidukompeta harazamo amashyari ndasezera nicyo kintu cyakwiye kuba kuri imbe kuri element niyo ubona ko watangiye agaciro kawe katakaye va aho hantu utaratara ubwo wari wambaye ni ukuvuga ngo uko kumunetraliza ari no kugaragariza bamwe bari bamuzi mu bushobozi ko atagishoboye twigiye ku kibuga cy'indege Kanombe hari inkuru mwagiye muyibona witwa Eric Semuhungu uyu Semuhungu bamuzi kuri social media n'ibindi byinshi Semuhungu ndaseka ari umutipe ari kuri kwa posti z'inshuti yanjye ngo none se ngo baramutse bakubwiye yuko wa muhungu we ubwo nta muhungu yabazaga baramutse bakubwiye yuko ugiye kurarana na Semuhungu ni icyo utekereza hanyuma Semuhungu nabonye imitwe myinshi y'ibinyamakuru ivuga ko ngo byanga bikunze ashobora kwisanga imageragere arazira iki Semuhungu amakuru avuga yuko yaba yarafashe umwana ku ngufu ariko nyuma yo gupfa k'umugabo we kandi yuko yuko Semuhungu nawe ari umugabo ndumva binanteye isoni kuvuga ngo nyuma yo gupfa k'umugabo kandi wundi nawe ari umugabo ariko mara icyo gihe Semuhungu yahise agira depression
nuko kugira depression yari afite umugabo nyine urumva uyu se muhungu ni umusore ndetse mubona ko ari n'ingimbi ariko we igitsina cyose akoresha uburyo cyamera nk'umugore katubisobanurire nk'abantu bari Nyagatare cyangwa bari hepfo za Gitoki n'ahandi batari kubyumva uyu ni umugabo ariko ari umugore mu buzima busanzwe aryamana n'abagabo bagenzi be aranabyemera ni proud yabyo uko umuntu yavutse ntawe wabyinjiramo yego ibyo gufungwa rero hanyuma rero icyo nandi kugusobanurira reka twe nk'abasesenguzi buriya tuba tugomba kunyura ahantu kugira ngo umuntu utazi nkuru uko yagenze ariko nta cyo ushaka ndetse n'ubukorerwe semuhungu umugabo we yari afite umugabo w'umuzungu uwo mugabo akimara gupfa semuhungu agira depression akaba ni wa muntu wiblandinze muri uko kwiblandinga uwo mugabo yari afite amafaranga noneho akajya ashaka abantu baryamana aho ngaho cyangwa bamupeda ko tuba ariko tubyita baryamana bahuje igitsina akababura rero bivugwa yuko ngo hari agatsinda k'abana bo muri iyo karitsiye yafataga akabigisha uburyo ki babikora ibintu nk'ibyo ngibyo kuryamana bahuje ibitsina urumva we ni umugore deja ashakaga n'abana biga mu wa kabiri segonderi hariya baba ari bakuru baba bafite n'igikuriro n'iki icyo gihe rero ngo barabimenye bamujyana mu butabera bamujyanye mu butabera bahita bamutegeka bati uremera gutaha cyangwa ufungirwa hano muri amerika imyaka 25 semuhungu rero ahitamo kugira gute kujugunywa muri afurika ubu buryo bwamubayeho ni n'ubwabaye kuri pifa hanyuma rero semuhungu nari nabonye atangaza ko kuwa gatanu ari bwo asasa inzobe yaje yakoze live yakoze live yabivuzeho avuga yuko bamubeshyera ahubwo ngo afitanye ibibazo na green card ngo yakoze ibyaha ngo hari ibyaha yakoze uba utagomba kurenza noneho biba ngombwa yuko bamubwira bamusaba bati wakwisubirira i Kigali yisubirira i Kigali arabisobanura avuga ati nabaye South Africa nabaye Kenya na Nairobi baproposhe mu Rwanda we yitiramo mu Rwanda noneho rero akaga gashobora kumubaho urabizi ko u Rwanda twe ducuruza image y'igihugu ubukerarugendo iyo uri umunyarwanda rero ugakore ikosa nk'iri urumva uri kwica byanga byakunda amerika yagutaye kandi amerika turabizi neza yuko ifite imikoranire myiza n'igihugu cy'u rwanda yaba mu buryo bwo gushora imari yaba mu buryo bwo gutera inkunga ibikorwa bigiye bitandukanye hari ibigo bifasha abamama abana iki hari amaminisiteri menshi aterwa inkunga bafitanye imikoranire bivuze iki rero niba uri icyasha muri leta zunze ubumwe za amerika twebwe tukemera gufata icyo cyasha deja biradushyira mu ntambwe zo kuba twagira amakimbirane no kutumvikana na leta zunze ubumwe za amerika kubera iki baravuga bati twebwe icyasha kuri twebwe ni ikuzo kuri mwebwe turamwohereje mumwakiriye neza ikibazo ko abanyabyaha basanzwe bagera kuri eyapoti basanga ribi ihagaze ajya mu mapingo akubanza kumureka akabanza agatembera nuko ikibazo cyoroheje ahubwo ikintu turi murebe ahubwo mu rwanda niba bavuga ngo katuvuge ngo baramuhannye ahanwe n'amategeko arafungirwa mu bagore afungirwa mu bagabo ubusa reka duhinire aha gusa ni byiza ko yaje ari mu rugo amubyaye ni iwabo buriya bajya banavuga ngo ibyaye ikibo zirakirigata ariko se turakirigata koko buriya bakubwira ngo kiriya cyumweru cyari cyo gutuma aruhuka anaruhure ajye muri serena ajye muri kuwa mbere asubire mu buzima busanzwe hanyuma reka tubashimire ni ukuri kw'imana y'ikiganiro selebuzi magazine Faximan ni mugenzi wacu muri Celebs Magazine Instagram ni Faximan original niyo nkoresha cyane abantu bose bajyaho bazambona kenshi Instagram nitwa Faximan original ngushimire cyane wakoze cyane bros kugira weekend nziza ejo uzasenga byanga bikunze bazi udasenga hanyuma mu kanya gato Pauline azamukane n'umwana ukiri muto kwijwe